Murakaza neza kuri Catherine McAuley Center. Iyi video ntoya irakwigisha uko ufata ibyo kurya. Ahantu hacu ufatira ibyo kurya hakinguriwe abakiriya, abatuye n'abanyeshuri ba CMC. Uhagera unyuze aho binjirira ugakomeza mu nzira rusange. Mbere yo gufata ibyo kurya hari ifishi TEFAP ukeneye kuzuza. Ifishi yuzuzwa rimwe buri mwaka. Igihe ari ubwa mbere ugeze kuri CMC, hari umuntu ugushinzwe uzagufasha kuzuza iyi fishi. Umaze kuzuza iyi fishi ya TEFAP, wemerewe kujya ufata ibyo kurya. Ushobora gufata ibiryo umuryango wawe ukeneye kandi ukajya uza uko ubikeneye. Igihe cyose uje gufata ibyo kurya, turagusabye uzuza iyi fishi y'ibara rya roza nayo. Niyo waba ufashe ikintu kimwe, nabwo uzuza iyi fishi. Iyi mibare idufasha kumenya ese ni abantu bangana iki komite yacu ifasha kubona ibyo kurya kandi bikadufasha gutanga ibiryo byiza. Turagusabye andika itariki, umubare w'abana, umubare w'abakuru bo mu muryango wawe. Abanyeshuri n'abakiriya ntimugomba kuzuza muri iyi korone ya kane. Niba ufite ikibazo cy'uko wakoresha aho ufatira ibyo kurya, baza umukozi wa CMC kugufasha. Murakoze.